Nico, akakanya we. Ngirango basi suri. A lead horn. Keneko ham safari he episode yakane. Keneko. Etare junior jiti wimana. Barambwiye ngo murankunda we. Yeah. Utankunda niko kabi. Okay. Mvuze ko munkunda muraseka. Karakunejeje pe unaga no mutwe inyuma. Ngira ngo basi suri. Nyuma ya amashu ya Chris Easy Baha Keneko ham safari he episode ya kane Keneko. No lie, no lie, it's so fine, no lie. She doesn't mind 24, she be the girl I want in my whole life. Mimiti, mimiti, ndigaragazang, initi, initi. Oh yeah, yenjingi, mizi. Dachari CEO wa GT Business, Goropa. Mimiti, let me take you away. Bara mge ngomura angunda. Nanje ni ubgo nibjo. Ndinde hoku bihakana. Mina ma whiskey, tukoreje stengo. Ego kama feeling a mashu, mashu. Chivo samu mwijishu. Ubgo nibjo, ndinde hoku bihakana we. Ereka matunda, shumiko datu. Bamwise kurisi izi agata ofrestasi kuri kurisi izi yabashije gutsinda cya leta ubundi abahanzi batsinda cya leta nimbarwa ningerere ndabikunda basi sorry ubwo nibyo endi no kubyakana baby anchena baby ndashana ringingo ndakochola. Mimiti, mimiti, ndigaragaza nk'initi, initi. Oh yeah, yeah, nchenge mizi nka giti. Ndashaka kukuvura mu mitsi, mu mitsi. Fata ku mavi, izo ngo z'amavisi. Kapita amashunyu, gusaza y'amajini. Payana, payana, kama atacini. Zamura ruviyo, nuke kota pina. Bamwise kurisi izi n'umuhanzi ukizamuka ariko birimo neza ntabwo waza umuyoberaho umuyobeyeho gato ya ku biti nkoni yo kunda wowe kibebezo wankore mwana yaturegira Waruzi ko uno munsi mu Rwanda abacuruzi barenga 1800 bamaze kunguka ku kigero cya 80%. Ni kenshi twibaza ibanga bakoresheje kugira ngo hashye. Nuko bateye intambwe bagana ikigo cy'amazu rukumbi cyitwa GT Business Group. Aho uyu munsi uhere ku mafaranga 1500 y'amanyarwanda babasha kwamamaza business yawe ukora. Nawe gana icyo kigo ubundi hashye koko. Kuko baramamaza si ukubabeshyira. Mana genda GT Business Group uratwika. Uratwika niko kabi. Sasa hakuno hagombe agaragare userukira igihugu cy'u Rwanda. Mu mahanga muri Thailand. Mwitozo warimbanyije. Umwitozo warimbanyije. Acyo nyasaga mu mwitozo. Haje hakuno akaba gatoya. Kanzi
nzinya muri size gakomeye kumagaya duruzingo bagiye kwica umuntu kitiyisha umuntu we kufende karapfuye hagombe agaragara imyasorokira igihugu cy'u Rwanda muri Thailand muri boxing ngaho mwicane aka baya urugamba giti versus rufendeke abonetse z'ubwoba atinyemawe abanzanywe apfira ukuri abanze avuga ka energy whiskey grapefruit amaze kunywa aza mu mwitozo sasa finali baranzura userukira igihugu Shasha yishe umuntu rufendeke yivuganye oda umwe binyobwa byujuje ubuziranenge byahamye ibi binyobwa ugezweho na Gashemere Business Company bazoka ne kinyobwa cyiza kiryoha kandi gifunze mu buryo bwiyubashye abakunda kinyobwa kiryoshye kandi gihumura n'ikawa binywera bazoka coffee nawe inaji whiskey nicyo kinyobwa kivura amavunane akanyamuneza kagasaba umubiri wose ukarushaho kugira imbaraga n'imbaduko ibinyobwa bazoka whiskey coffee na inaji whiskey bizanwa na Gashemere Business Company mukabisanga hirya no hino mu gihugu abakeneye kurangura mwanyarukira mu isoko rya Nyarugenge mu muryango B14 cyangwa mugamagara kuri 0788 68 94 97 mukomeze mwinywere bazoka coffee bazoka whiskey na energy whiskey mugubwe neza ariko kandi mwibuke kunywa mu rugero ukwifurije impagarike n'ubugingo burya bagucira amarenga kwamagara sigasirwa nawe ukayarinda icyayahutaza yatangira guhungabana ariko nabwo ukihutira kugana abayazahura nkurangiye rero ikizene life center ikigo gifite inzobere mu gutabara ubuzima butarazima bifashisha aromatherapy na hydrotherapy ubuhanga busohora imyanda mu mubiri bakagira na reflexology ikangura imyakura ndetse na massage ivura amavunane ibyishimo by'umuryango n'ukororoka kandi ntibyashoboka hatari ubushake bw'abashakanye nimwegere ikizere rero babasubizemo imbaraga zo gushishikara mu cyumba kibanga umugabo ahabwa umuti witwa agaciro naho umugore agahabwa asusuruka mu byeyi yombi ikaba umwimerere w'ibimera bya bindi ngo amibera kuzengereje wari utaramenye ikizere life center begere baguhe n'inyunganiramirire ucukubiri n'umuze mu mubiri muri uru rugo usanganirwa n'urugwiro muri iyi minsi bwo hari n'ubwasisi kukusuzumwa ku buntu bakorera igikondo mu marembo ya reg telefone yo ni 0785555544 ndayisubiramo ni 0785555544 mu kizere life center ikidushimisha nuko ugaruka ushima amagara atakikugaraguje gati reka mbere kitangazo rufende ababikiye mukore subscribe nyamunika kuri rufe today urumva n'ikindi kintu kirenzeho urumva ntabwo bikiri umujangweri gusa haje bona safari nyuba kuri rufe today urumva noneho niko kabi utarya show no kuyitanga nta kindi muzabazwa mu ijuru nuko muri uyu mwaka nta show mwaduhaye atubahe show rufe today baki somu jangweri episode yako yabiri hanze already urumva noneho kunde muri uyu mwaka nta kindi muzabazwa kutarya show no kuyimana nta kindi muzabazwa retse cyo cyonyine nyamavu rufendeke agiye kubihera show live baki somu jangweri kisumujangweri reka rufe abahesho ne bapfuye ninde bituma nahanga hakibaza bapfuye ni bande niba nabatapfuye ninde bapfuye ninde ninde bapfuye ninde bamurase papa kisumujangweri amaze kumurasa nawe urumva ko byabagendekeye kubiti ngo bamuhasho yihuse bamukubise ngo bimagana ne masegonda 7 urumva noneho niko kabi oh ninde wapfuye ninde ukore subscribe kuri rufe today maze ubundi hashye koko udakora subscribe niko kabi nuko nyine muzabazwa ku munsi w'imperuka ndabesha rufe rufe ntago besha juni juni kingi pi ninde wapfuye ninde oh ninde wapfuye ninde biti ngumi wowe Nohe Barambwiye ngo murankunda we
nanje ni ubwo nibyo ndindeho kubihakana ko mutankunda yego cyane abara I never thought kimwe nagirya ni flash tv nk'ibisanzwe ndabarega ndacyare junior gt w'imana reka nshimire Diane kabaka ko umunsi wejo Diane kabaka yahacanye mu cyo yatubaye hafi aho ntarindi agasobanuye kahawe ikuzo kashizwe hejuru karubashwe niki esa kuchine nyabuka Jeza karachatangira wo tuze nkasaho umuryango se wabana dore ngarashiragaragara ko nyaza kunda uyu mukobwa Anania uzi kuba umugore umushatsi imyaka 20 mu bana mu rugo ejo ukazana undi mukobwa muri promotion yo yabarangiye ohereje ikibazo thought kimwe nagira cyangwa uje jagara apne biwi ko bolna padega ki yagutangaza kunda uyu mukobwa ntago bimworoheye mutoje chhorro tumhe laga tha ki tumhe sabse bahut aasani se nikal jaoge aur kisi ka dil nahi tootega Yezu anga ahubira ko bitamworera ngo imyezi nabimureba But let me remind you kisi ek ka dil to tootega Ya habyo sanga aha ukora hagomba kugira mugenzi rakarengane iri bubiyemo Kudigamo na sanga abana ari kubaganira Kera bigwe mana jati Mama rwose nyango meze nkawe That is cheating on you Data gucinya umunsi ku munsi Ariyo sanga makuru bani arayavuga bikanya kuna Nick ayamenye umwana mutoya Usikumva so acanyo ko inyuma ni ikibazo mw'abantu mwe Niki esa ku Nyako uwo munsi mama wa bagiye kuba ikigarasha ntago babyoroshye Papa anga habyamenye kandi injira mu nzu yumvanga umwana mukuru iramanta ko isari umusambanye Ubaza umwana wawe kumva avuga amagambo nk'ayo mu byeyi mw'abantu mwe Nago babyoroshye Cherry but the fact ki wo apni biwi ko jaakar sab kuch bata raha hai ek shuruaat to hai Ha hai roz roz ke jhoot bolne se Amnya sunawa hari Ano acha muhata magambo Ki wo Anas se shaadi karna chahta hai let's seek a divorce Nima abyo nzama nashakaje kwashaka uyu mukobwa zegara ka divorce umugore we biracuriki karacyatangira bakisekene ko ham safari he ine episode yako ya kane ndacyare junior gt w'imana barambwe ngo murankunda we ubwo nibyo ndinde ho kubihakana Kutankunda niko kabi niko konyine umuntu yazira niba utankunda wicaye aho ngakurikiye iyi filime mbira ngo basi sorry Kutankunda no kubaho nabi naho muzancikira uzajya undeba unyumve ku maradio mbone kuri televiziyo hita mwakiri kare kizwa injiri idini rikunda giti Zindeki Ye nkunzwe nka pasteli ku bantu basenga bakankunda nka byeri ku basinzi bakanankunda ngo mupfumu kubaraguze eh baramwe baha cyane we Sego Aho hose kunkunda Niko keza bakisekene ko ham safari he episode yako ya kane mbahaye kazo mugasoma nuye ndacyare junior gt w'imana gt w'umwana mwiza uragasetse unagana umutwe inyuma karakunejeje unagonda umwana mwiza eh oye tegwe vuanga ndakumesa who am I to you ese ndiki kuri wowe niko bise iyi episode ya kane who am I to you ndacyari umwe musobanuzi umwe rukumbi uzicyongereza abandi bose uzumva bazinyarwanda cyinshi koko ari ku rurimi mpuzamahanga rwo ntarwo eh nako sorry ngo ni ikinyarwanda gisiga gihuza amahanga da ngo ugiye ukivuga iburundi barakwakira gihuza amahanga abiri ngeza mu gutangira bibutse umugabo yatangaje amakuru akomeye mu rugo ndetse nk'umugore nta kintu cyamenye nzu wibaza ese ni kinamwimye ni hehe yangaye ni iki ntashoboye ni iki ntakora ese kuko aho ngeze nsigaye mbishye ni ikibazo ngo bajya byibaza da Njari yatu. Ye arawugiye kugera cyutsanga mu cyakari yitunganyije ambe n'umwenda. Una? Yambaye umushanana. Akira wazanyira buku. Hello. Khud to saasingar karke khadi hai. Wamaze kwitunganya. Ke kapde tak nahi. Ariko ntago mugwanje se mugize hotel pass myenda yiwe. Ta. Mene. Katanga tambara mwana wanje. Ta dilaya. Sorry ma. Mama umbabarire. Bas sorry. Ye chehre pe saar sati kyon machi? Se kusanga tar mutwe n'iki mwana wanje. Chal thik kar le aur makeup. Tere makeup uyitunganye se urahindanye ku maso. Ay itna sona. Genza anga ha yagera chupira arasa nabi arakuhuye. Cha ye kam se kam. Nako sorry. Ntabwo njye nsigeze ke umugabo ngo amwiteho nk'umuntu agiye kujyana n'umunsi mukuru kandi bose usanga babwambariye sasanga mugenzi ari umukeneye ngo ase mu munsi mukuru ni mariage yamushikiwe ntamwise guli ndetse ngo usanga guli ni umuntu ukunda mbiyansi avuye muri gym kwimara ho stress yiteguye rwose ko uyu munsi agiye kuba mariage
arakanda umuceri afite ni afite na costume y'umuceri yabugenewe yitwa kavumba wari we meneni wari ni umuceri afite kavumba aranga baza gusa no gutaraga pasi ma aur pandit aur kundidon tay kiya aur mere liye to ladke wale hain ki unhe sar mathe bithao ki khatir dadi karo aur fir apni behan ko vidha usko anga afite muraragana uri naga ntaga byumva neza naga tuje muri we aur ha apni thakan detse guri afite rwose byinshi apanganga ngo no gutembeka kajya muri Bangkok kurya ubuzima karuhura umutwe kadiya ko kanje masimi nsindi Miami Niyo mpamvu n'ejo na filime mwabonye naragiye binyuze kurura umutwe na Bana Boy dusangira ku mazi he urumva noneho muragasetse munaga no mutwe nyuma yanze mariage ihari uyu ntabwo yarasuka ari buyigemo mbere yabyibagiwe ese umva kuko twajyana nta kibazo kanetere make up tugende bagiye muri mariage y'abandi ariko mugenzi urugo rwabo rurimo rurasenyuka kumba kuruhana binyuze ya mariage abaye muri karitsiye Muri mariage uza abantu benshi abana bakora bageze bayambariye ni anani anabashuti biwe tanga ba mushuti bibirara bikunda bagabona amatabi ni designer sari bodo ke hosh sanga ba mwambise rwose nk'umubyeyi yambaye umushanana stefoni do samiri sari pe ma reka no karanga aka kazingo ko none naka ninja akambaye umushanana do ako ne mukunda butu oh god anani a grow up anani yakura I need to grow up enyene gukura behaving ridiculously okay sema nageze nkari njiji bachpana kariyo anani yanga gumatonga na buri munsi na ko najya bacikaho ni rume to ni bini ko bata ab bata diya to complain hai ki phone kyun nahi uthata message kyun nahi karta Yenza makuru akiye yaro hitiye mutiye kwiheba ntatuje muri we. Kobe from this city. Warahitiye bwije kuri umuryango we ni ikindi kibazo. To I. Ti mama shinu cyaka yego sanya abayezu gukorwa abandi. Bagare makuru rayishira. Okay, let's go do this. Batugo sije munsi mukuru nkumura. It's still illegal hamare ya. Kana mwe sanga mwikuze koko kwambara ubusa nago umuryango umuco wacu byemera. Agar wo apna mind change karega to tujhe pata chal jayega. What do you mean mind change karega? Kyun mind change karega wo apna? Because I think the word is guilt. Yes bo sanga afite bwa ko mugihe uri amugabo tangonero hiti. Kano kanya mutumwe umushinje cyaha. Gusiga umuryango wagasanga uyu mukobwa. Sekena. Sasa ku ruhande. Yeah yeah yisamena abi. Yaje hari kandi ki. Yeah. Kano ka fashion ndangari bwa mbere sukara yicadira. Kayiriri yeho kayipfuniyeho. A disaster ho gaya dusri dress pehn le. Amara bas ndi myenda. Yeah right mere paas aur koi kaam nahi. Anga habani asatonga na sasa. What I hate you for this. I really hate you for this. Da kwanza ndana kurakari. Ringalti meni. Nakosokosa ni ryanje yose byose ni ngenye mubora mu bibaza. What do you love? Na muntu mwisu nankunda. Koko pena papa ntanga nkunda. He mix. Yes koko ibyo ngo se ise yabanze kuva ise giye gucana ko. Agiye gutanyina nabo ntaga bakunze. Papa ntaga kidukunda. Yikundira iriya ninja yo mu gasozi iriya habara. Yenzo yanga tambuka. Nenge. Yumva abana barimo kurira ko isata kibakunda. Nimba giye gushaka undi mugore vyo ngo bose arabanze. Dadne tuje biya dhana. Baba pana kwagwa kino kiringite nkumura. Dadne sapte. Papa kuriye matora kuvurerina ne. Igitanda gukunda cyane atereka reka. Papa naga kidukunda. Papa yikundira iriya ninja. Agiye guta mama kubgayo. Dad kahin nahi jayenge. Umva papa na hagiye kujya. Aragukunda. Kanda zagomana natwe nkumura. Yenze ni kibazo muryango agiye kutatanya. Sasanga hani basa ese we ari mukuri cyangwa. Bana muca urubanza mukurike iyi filime. Kira mu gaciro. Agume hafi umugore adakunda ngo nuko ngo ikingo ikingo nkwengo nkwengo nkwa cyangwa. Atumwanzura sanga wakunda sa kindi zibaruke. Izabyara ikindi. Kiranga Shushu B arahamagara. Shushu A ari mu rugo. Shushu B ni uwo mu gasozi. Hari A na B. Harimo na ba Shushu C. Hari abantu usanga afite abakunzi ameze nka Raronje muri gare. Wabasha gucagingira public yose. Aracagingira ABC yose nta kibazo. Mena so jokes yaar. Erega aga bose niko babaye ni abateka mutwe. Eka ngi gandi dare se bashti hai. Aba chapa. Ni kwani kwa sonango wango nago na yumvishije. Tini hai. Wundi ya sona. Phone call. Kijiranga jango mumunyibeshe ho. Mena so wrong. If it wasn't for sex. Ah, for kwa so aga bose ni babi. Usuka jibi babi bita bita bayo kwenye kwa ngunda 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 kusamba. Na urumva. I would have. Ye bose na aga sibje namba zabo. Hence. Kako na akabobo. Uwe. Na agara magambo ya njaga msumi. Mena so wrong. Mena so wrong. If it wasn't for sex. If it wasn't for sex iyaba bitakawe wena ngo nuko turyamana nyina bakanjyohereza urumva atari umugikocho n'ubugikohe bampereza I would have bose na kabayense banamba zabo nuko nyine banjyohereza ngo ndajyohe we calling list delete kabo umugikocho bakamereza ubugikohe akaraya
Sasanga hani bwatinze baje mu bukwe. Zigutaha mugenzi ubukwe bw'abandi. Uzuko urugo rwe rwakunaniye. Ibutsanga mama rifuza ko mugenzi ukoga ebani yashingirwa amazi gukura. Sasa bazo muryango waza kwaka umugeni iwanyu usanga namwe mugenzi mwe muratemana ni ikibazo. Tujikewa. Muri wo muratandukana ngo umugenzi wanaza abaka umugeni. Oh baba. Kibyaro kibyagiye. Ubwo se bama umugeni nawe wabataye umugore wawe. Isa? Nungu isa fudika rangu mnyo vga Da chade yao Sakhiyo ni veda saje yao Fitu mngeira Nungu ashti njibani kaimi batiki vundi Dile Jitamis Saje na Baje mdi za mariage za bandi Da iya Ebjo mama masi minsi yifu za nukumu kubuga wabo bani Yewe aga shingi we Eso era mushingira bate Niba nabo ubwo batangiye gutemana batangiye kurwana umugore agiye gutabwa n'umugabo akagenda Ese mariage izabera mu gasozi izabera muri gare izabera hehe Gabara to umugore n'abana aje muri ghetto ugaro sinzi nibaza gusaba umugeni nimba bazamwakira muri ghetto This can niki kihebye Ese mwarahuye Mom se better Alba sese aduta mama kusuru musazi Yeah ni ikibazo niba mugenze iyo ninja papa giye gusanga iruta nyina Chal let's find her Basa katumushake va tujye kumbuga tumushake Bagiye kumbuga anga abandike mu mbese mwajya kumbuga kagani kamwe ngo Junior giti Ndandagaye koko we eh mwambona mana mwambona We shadi uski smile karega Hasle beta hasle Tujye zangaha Eka akrisma Baranga mugenze ni guri Narohit, mnyezi guaguri. Gorozi ngo nabyishi mwa biba mungo. Ajo tu roega na. Gosi munga hanga hara nezi wakaje kuwa na mariyasha kuni bibi na vanga ha. Arata haje marira gusa. Tanchi zingu na amonu uvatse wishima. Yo uvatse usanze animatrice wawe murugo. Changa animateri mngabura nyumijia kwa jangu kujia. Udhaliata na. Kujia kuri kontorori. Batu, abe bene diri. Abe ya, behanu watu kia wa. Yeza hanga uji yekwa mungu na mshichi wa guri. Sari lorike. Aleko guri azingolo mga chingie uyu muhungu. Kame. Ama chingie stress, ama chingie. Chanu. Inze gozo mutekano. Lado. Hanga so mjira kuja ii jenga. Pe ya. Nakwana manyanga yosuko iyo ni. Chan lele. Orham. Haan janu. Bolo janu. Basi sab karte re. Suni. Kira hanga hazu mungare wa guri. No. Yes, shedi. Kya baatein chal rahi hai ni chimga ganya ga kubuchi kuch nahi wo main kya abhi dasanswe TV sare changi ho narimbwiye uyu mugabo kuno abagore bose mwisi ari abantu beza mana abagore ni banyina wa Yesu bose admi sare ndasavuga ko abagabo bose ari ama diamond minute abina oya umva ariko sheno kajyo kabije ni apko ibura wishinje ibya ukitukana byo ntagari byiza sheri ehi chupiya man bhai aur pati wahi uri umugore mwiza no guma hafi mugabo akamwita akamukunda chuba fani bhai ndetse umugabo bose mara kamenyesha ko umugabo udacu umugore we inyuma Password mene Gafata telefoni yawe Perdiye Password na ihindushi Sibyo Gana Ariko na hapotanu zonye kuinda sibyo Oki janu Nizanga guri ya ragwe telefoni anga ihu mugoraka msuzu makari wako lgoose Na manyanga limo na dushushu be na shushu se Afitemo Akarashawana password nchash Kontrole tekinike yu murugo na agichina Sasa mwini mariaja omari Muraje mundebe ragashi Salimpini Janga ya telefoni mo soneri bara yikupa Dil shagna da jadeya sakhiyon ni veda saje Mari mariage ho baje do ngo na ana arayiza mariage Anania Mera sajna mile a sajna milana wadaiya
Kwa skora angaha Karo hiti Kumyanga chungu mugabo we Kumba anga wanashaka kuri Facebook Maja guhiga na za Instagram Kumbaga mwana nyambaga Bache Bandi kama angazi na Anania Dad Angaha kani kakana mpapani ya kakunda He's in the US Kano kakamula Amerika Subu Kani kakana bishoboka This one Unaangazi kama Anania Sharuma Do yungu ni mganzi wachu sha Girls, are you getting network there? Nito chila angano azundu mnosa kuzabati na mngitaho Kwa ni mbujabu Well Baranga wa mungu saachinga izina Anania ninde mumu nyaba chatiti Oh ba Kwa wala tukwa isa wawo uruhunu ruhandi Mentele Singuri ya masazo yako nakutu sakuza na ahoshi nika jendi Foto se kia pata chalega Kwa zanga wa fofo ya mafutu munu wariba na kwa isuri garagara Ha Bara mga dinga anga habiso babu ngaka obushuti Bara mfollowing Niko mga bjumfa nezi Kwa mfollowing zi Sorry Abo nanga aha follow request Nazi ni bando yunindira Nizu anobo hanzo munu kufollowing Mamu usila nye Arabije mela kufollowing Fuck She accepted Aditi Areme kutumu following amuvandi Sasa anga wale wa mafoto yi Hala abano sanga wa postinga mafoto tara yao Abdikine Na foto ni mga isura yi Nix, just call her Basa mu telefone Bama garanga video call Barewe agaragarati Bamu amagaye Kati Araba mesa Genzi kumesa anungu kupa Ara Araba mesa Arabire nga jizi Milana wadaiya Nisa janidoli Leke Ebo tsanga mubukwe Nibazu ko ari wari Genzi aru muguranga kunyari mugabo we Nubu nateka nje muri we Nago mba imhavu mugawa jie kumuti yari yo Genzi uda tse nawe nawe Wabjiwa zicho chivazo Janidoli Leke Manga himitima yiwa zasa singi tukwika Navu ya kuripoza sinabimenya Nese baso unga jegu shaka andu shaka Buno kanini andushi chikoku Numisha nguwa jewa futubu no Yani Nago narimbizi Sangaro hapu ya gahumu mezo Kirangaha Oh my god Baba shutiba Ba ana Babo nye rohita Tapi puli fandi ki saati Rohita ranga numri jangwe uos Arana kai Arihe ana Tu na Tu epic hai उसे ऐसे वेडिंग में लेकर क्यों आए जहाँ कॉमन फ्रेंड्स हैं Sanga ni chivaso na nguya sanga kanu kanya ngalabu kanya nalo hit Dostu ki gathering Jango yo sanga ira hari vina gubjo na nama hano Yaar mujhe kaise pata ki inka common connection nikal aega Ki tu meri mom ki side ke rishtedar hai Bachira ha dorengo ana aramfayu bachira mogu shkwana Jensi ano kwa jenda Bonye ha kulja shiri ma jensa kunda chane Bibu tse amukunduru kunduru tavanjiye Na hafu zengo wale mucha imanza Guchira uyu mugabo uranza mubjito ndiri Na hafu zengo aga wakari kuhundi karahandurika Kandi utabujira Habugitubu unuza Utabumera habugitubuchi Nukorero utabusicha habugitubumera Hei janga unga wahu zoma ashari mumusi mukuru Disi karamuku ndaka Anania Gakunda rohiti Yaza hanga hanu mugure nabana wi Hivite Arakamisa Yara mumeshe mumunsi mukuru Uzikuwa na shushu be akumesa Aka kuirenga jiza Niko kabi Dere ngu mutimura murja mngaba nungibite rubgo ba Ira baba za Efe ngu sa tfatifato yu murja ngu Gino hafi yu mungure wa epunamu Gwenye kumuji nzundari muna ambiyansu nungu murja ngu Ina gwa itaye kuninja yu mga sozi Kumnyarebu mukunzi we Nurukundo rw'ibanga ibaza ukuntu uyu mukobwa amereye mu mutima yarabonye shushu be amujyana hakurya kwa shushu a afata uyu muryango ndamurebye disitiri mu mugenzi umutima uramuryango dore ngarashe ubwoba dore ngabona amahita mu mugenza uzi kubona wari bwana cyangwa seti aba butuyu Bamugize butuyu imbere y'isi yose abantu bareba bamugira ikigarasha baramumesa Genzi byamwanze munda bona ko sheri navana kagenda bare mu foto y'umuryango yababaye yagiye arakaye intemba yuzuye umutima ikiniga yasuga umuryango ari mu foto y'umuryango aragenda foto ya famiye ifoto ya famiye yabatamukara baye mwitondere filime bakisekene ko Nachari junior jiti wimana Wada mkia ngomura ngunda we Ngonda kunzuge we Ngobgoni bjo Ndindo kubi hakana Kutangunda niko kabi
Niba utanahanga ndambira ngo basi sori. Kuko rwose uri ibeshye. Yezanga umugabo. Abantu bose bareba amagambo duka arayitambika yijyamo. Nubundi nta myaka ijana. Bataye tumutse batne karna cyane. Rwose udakeneye kumvugisha. Ariko basi kano kanya katuvanga tugende. Bavanga abagende. Dore ngo mugenzi ngo barasiga umugore n'abana muri mariage. Dore ngo arasiga umugore imbere y'imiryango akamuta akagenda. Kune ko gasuzuguro kambere n'ageze sina nyina ahari bose bareba. Bibi, muvanduriya ninde? Didi me aapse puch raha hu kon hai? Nawazira mukobwa ninde ujanye n'umugabo wawe. Dad ki girlfriend. Ni umukunzi wa papa. That is girlfriend. Dore ngo bani arasubiza ikiba kibe. Reka hashye. Ananya Sharma. Mom. Yitwa Ananya Sharma. Big D. Mama kusabuta bivuga ni iki? Chupa derenge. Uzageza he ho hishiri ibanga rikomeye. Yezwe ngo maro hita rumirwa. Irakuru abana dore ngo rumirwa. Abantu bose bumvura yugiye nyana ro hite no mukunzi yitwa Ananya Sharma. Abana babivumbuye kare. Didi. Muvandi. Saje. Saje na musaza yo dore ngo bose barumirwa. Ese ko nukuri. Arabwiye ngo musaza wundi araberwa. Ibyahangaha mubona aho nari bisanzwe ariko ubonye ari mushiki wa abagenzi babenze mu myaka y'izabukuru nibwo wakumva ubugyohe bwabyo ana basere kamvuge namukingirana gaburanga byamushobeye wimboraho ezo to kya ho gaya ako se ugenze bite ndigenze wayiki ngo mbayiki ugenze bite 3 saal mein mujhe pehli baar pata chala rode koko pe mu myaka 3 twabanye man koko bwa mbere na mbere mbonye koko main tumhare liye uri rubanda meze nka ngutei shows zibineyo isaseme imbere ya rubanda ye hua hai tumhare ni jungle yo monsi social courtesy kahan se aaya sabhi ka jo vanye ko na ndi feri yao kal raat jo ja chena go mangi ku telefoni sheri na go amaganye Phone ni wanga kunyitaba hawe no kunyandika na ka message mute me I was nari magaitse kubwa esheri ariko mana be riti tumari okay and today jab maine no uyu munsi tadi me deka mubona muri mariage mu bukwe you know jan me jan banda kwishimiye ntangira guseka ndamwenyura numva ko nkubonye ntangiye gusekera ndakureba umne muje deka urangije uramesa mugenzi ya mumeshi kumesa no kwirengagiza uri urameshe ko kumbere yabantu how do you do that kugutse ko gukorera nkabirinya se koi karta hai kya roye there's a reason for that lack of demand for yabja bite zindagi mein hum jisse pehle ko no kunda mutsa tena wo bhi hello bolta hai kya kar rahe ho tum smile yaar tumne kaun no mono ko sanga ho yemge chaka bil basura mura mutsa ingru it is so no concept ya ana listen please ana bas banzo nyumva ana buretse ariko nyumva ungo pata hai na ora abanyanze bya mucanza gato yabanze ngururimi kal raat ko mere ghar pe kya hua Nikki aur Bani ka ro ro ke hal kharab. Jira musubye bejo jache mu rugo rwanje. Punum to Nikki na Bani abana banje barimo kurira. Bai numugore wanje. Inzonje asirimo gutatana yibira senyuka. Kya chahte thi tum? Ke main smile karu. Sir bas nje ngori chi. Hello bolu tum. Sir bas nseke. Apni muramat se masam gisho sango dare nguyu mukunzi wanje. But this is what you wanted? E bere ka uru yemba kwereke. Chika ndo musase. Mujhe samajh mein nahi aata hai mujhe introduction chahiye kya tumhari family ke? Na mujhe nyere ko muryango wose rwanda ngo bamenye kano kanya. Sir. Sito nifuza pe. Just hi. Bas nda munsuti bite. Mere ngaho ngaragara. You know, I'm Fata ngaho ndibanga. Cy'umwanda utakira muri rubanda. Dirty secret. Teri shoze nguteri soni. Me bhai, aur tumhare betiyan jo ro rahi hai na Rohit wo meri wajah se nahi ro rahi. Nago na jaimo kuzuka nanje. They were crying because of Ubu barimo kurizuka nawe. You is me. Kubera njewe yego. Fraud. Ere kano kanya uru muteka mutwe imbere y'abana bawe. I'm a fraud now. Eh ndumuteka mutwe kandi. Muko. Niko. Aka kanya. Mbaye muteka mutwe. Ya tum jawe. Yego uriwe pe. Imbere genda hu. Imbere genda. Nago tandi gutandi muteka mutwe. Basa kanje ngende. Kanje basa njano ngende ngwa maro ngende ngusige muri inzu ngende. Ana. छोड़ो मुझे राजेंद्र मुफता कोई कहीं नहीं जाएगा ना नाहुरी बुझे ना मुझे जगह तो याचु जाएगा लोग मांगा तो कोई से ना नू मुझे रहवा जा अबे वो अबे इंच ना उस वो कहाँ This is not just your decision to take alone ना ना गया रूम गांसुर फता वो इन्हें गो बिशोप के वो कुना गो जेंद ना गो कुंडा I love you ना गो बिहाजी जे शेरी Not enough ना गुरु कुंडरो हाजी जे It is for me कोरे जब राम हाजी शरीको It is for me. It is enough. Don't hope I. Genzo nago byoroshye. At kandi rukundo ngukunda kuri nge ni byose. It is everything. Bhi do na dil ke ra. Hua. My everything. Muri byose kuri nge ana. Thank you. Yes. So much.
nakunda cyane kandi ukunda urukundo ruhambaye. I love you so much. Yanzo namukunda gwa rukundo nyarwo mujyose munakunda undi akajya navugishwa atari ko mana gifite n'urugongo mana bare ko mana shiri uraryoshye meze nk'isukari we. Yanzo nafite amahitamo niho urukundo rubera ibamba ubura icyo wakora n'icyo wareka. Bana mutarakunda mukomeze museke munaga n'umutwe inyuma ariko bakunze basi sorry. Ndagukunda cyane nafite amahitamo kiraha barakomanga mugigango mukuru rufe today urumva noneho niko kabi kutarya show no kuyitanga nta kindi muzabazwa mu ijuru nuko muri uyu mwaka nta show mwaduhaye atubahe show rufe today. Baki sumujangweri episode yako ya mbiri hanze already urumva noneho kunde muri uyu mwaka nta kindi muzabazwa kutarya show no kuyimana nta kindi muzabazwa uretse icyo cyonyine nyamavu rufendeke agiye kubihera show live baki sumujangweri reka rufe abahe show nde bapfuye ninde bituma unahangaha kibaza abapfuye ni bande niba n'abatapfuye ninde bapfuye ninde ninde bapfuye ninde bamurase papa bakisa umujangwe yaramaze kumurasa nawe urumva uko byamugendekeye kubiti ngo bamuha show yihuse bamukubise ngo bimagana ane amasegonda arindwi urumva noneho niko kabi ninde wapfuye ninde ukore subscribe kuri rufe today maze ubundi hashye koko udakora subscribe niko kabi kuko nyine muzabazwa ku munsi w'imperuka ndabesha rufe rufe ntago besha juni kiraha hari washanga undagura icyuki haje musaza w'umugore we zaho ndagura icyuki amukuri iki jidaji ya muramu muramu we tujya me ba tujye mu rugo ndabaza mu kanya oya tugende ndab gari chaliye gari chaliye tujye mu rugo rwose tuganire abona hakurya ninja bona hakuno ishu ngira inyaga sozi yesab ibi byose magambo ashiri vuga bari kuzukona mushiki wawe ampurisi w'umukecuru pamusenda sete ni probleme na mahano abhi ghar chaliye warna rishta toot jayega ji bhai tujhe mrugo changa oye mubano wanyu ji rusenyuk ma samajhi ki meri behan akeli hai uska bhai zinda hai abhi kaise samajha kamish chanda na kare wenyene nje na mufujira afite musaza nje na mufujira par bacche hote hue aap is slut ke sath na bana wako sika fili we bulete we pranav we no tukane shut your mouth and leave chungu munwa wawe chacha kavanga hosh jende nei ji ji na bulete na wako sasa ngutu jende nge mese nuhanga hanu kumushira munugo kumbaraga changa do tahe chishkwa ठीक है तो फिर हम कोर्ट में बात करेंगे नेम ताशे उयुमुंस तुजाउरे मुरचीको और आपने ये जो पंगा लिया ना बहुत महंगा पड़ेगा एक एक बुद्ध से जा खुद को अंडागासा आया महानो उकोजे पाई वसूलूंगा सड़क पे ले आऊंगा तुम्हें जा कुछ चने शाम फरांगो स्टेयो से नको अंबुरे किरें जों जा कुनागा कुमुहांडा मुझे दिन से रेलिस नितुजा मुन्ही को बराबर चम फरांगी हजाबु इब्जायोस नी हजाबु नी जहाबु नी हजाबु ये नगरम गेन्योरा aragaseka azunguza umutwe icyabuze ni ukubunaga inyuma thanks Pranav atarakoze Pranav ni muramu we tune meri mushkila san kardi tutazi nuko unduhuye umutwaro nari nikoreye nene tusare peselele amafaranga yose mfite yajyane masujarada ki najyaga nibaza kese batanga ni gute nzasobanurira umugore wanjye naho nzabihera kese samjhaunga Pranav ko lekin agar paise dene se ariko mbaye mbonye ikintu cyamvana ho icyaho umutima unshinja mera guilt kama hota hai ki mera ara gutanga amafaranga chup jati ngombo hoke jo bhi hai mere pas nokore ku imana yose mfite yajyane desarakbe ndetse umfate une hanze y'inzu ungira inzererezo nko bivuze waze hake ka numara kuna ku muhanda ku nzira nzogira nshake inzira yo kubaho kandi bizankundira ariko zekane ikintu kimwe cyonyine gwera uyu munsi raske ba uramuka uko pfuye ijambo ribi
अनन्या के खिलाफ तो एक भी कोई अनन्या रे मुकोमेरेत्सा चिंगी चिरियांगु ना कुंडा कमेन्येर ना गुमगा वो मुकुला मुकिला को चीज को आतुजे मुरुग उराचुरी हेनेस उराचुरी मोक उराचुरा बुबुना वे निको अकाकान्या मैं मेरे लिए सॉरी बाबा ने I'm going to go to the house. You stay and I leave. Please, listen to me. अरे तुम लोगों को समझ में नहीं आ रहा है अगर उसने डिवोर्स एक्सेप्ट कर लिया तो मैं क्या करूंगी डिवोर्स आंगा मुफगाना मरा कोई मेरा अकेले को गोसे आई माय हाँ ना जहे ही अरे मेरा क्या जिन्दगी चिवाजो क्या होगा मेरे बच्चे ऐसा नहीं चिचिर मुंबे होंगे ना बाना बांची का क्या होगा डिवोर्स में आप पूरा पोज़ अब आये को आई माय तो वो तो दीदी आपको पहले सोचना चाहिए था ना थोड़ा सतर्क रहना चाहिए था अरे आप जो सगा खाने उफगा अब क्या वारे को ना मेरे सोना बताए चले जो उनको भी साथ जाने में मुतान दुकानी अब तो जीजा जी को चस्का लग जाने को उनको अफ़तों उन्हें मुगोरे और मुतकाय रोहनु रुहांडी ओके मैं तो बोलती हूँ आपको उनको चार दीवारी में बंद करके रखना चाहिए था वारे को मफून जरा बात से मुड़ी इन सुचेरा हो सेना जी हंस मगा सोजी Mwende magambo ariko muhakeya ukangumbeje samujye samanya gasozi. Buri amujenzi mukunza giye hanze bitabaye ingeso yiwe. Hari giye nayo ubwaye wisuzuma gasanga makosara yawe. Nimburu giye yuri umugore ukurikiye iyi filme. Mujye muwanza amujye mwisuzume. Mbere yuko uwo mugabo muwana munzu ajya mu gasozi. Kiragiye yo.
अरे 3 साल हो गए उनके अफेयर को और आपको अब पता चल रहा है? अरे वो तो है ही कमीना। विश्वास कर लेती है पर दीदी मैं शांति से नहीं बैठने वाला, समझ नीचे बस नाशिर पाई पाई के लिए मोहताज कर दूं। कुरा फुबा फुबा। उसे। twinjira mu nkiko tuzamuryoza na kariye murori bazinye imitungo niwe ba ku rugo aya bakisekeneko dore ngo mugenzi mama waruhiti arumirwa uzi ko ufite umwana w'umuhungu warashima imana umunsi aba umugabo none akaba yanze pe kuba umugabo ahisemo kunyanza kuba nyarubwana azunguza umurizo nk'uri umugeti ni ikibazo asenye urugo rwe seti ni porobureme yewese mwisa hava kagira yisha mugenze abonye umwana yabyaye ari umuntu w'umugabo yabonye umwana yabyaye ari umugore ushiteye igihugu ishema ndugati nza amasari 10 mbibutse Anania yamutaye munzu batandukanye yajanga mu rugo mama aramukingurira urabonye yinjiye ntacyo afite bavugana ajya kuyiryamira arahehu madam eh ugiye he muko ikaraya he or tumuchke chal ugaba ratashye mu rugo none ugiye kumutape umutera umugongo nana ko mwakira ngo karibe umugabo mwiza yewe mwa mama uralaga n'ikise kandi iske liye ikise kandi nkubwira umugore nabi mwana wanjye yeto mama nk'umuntu w'umuhanga emeye kurenza aho basore ko yabunga ebi ye hal tu siyo umugore wa gahuyi nini chur ghar sambhalne ke liye rakha hua hai wagumye aha ngaho kwita gusa ku bana na nyina w'umugabo nta kindi mbese tumwe ke fark padta hai mbese kimeze nka mubwira bikagutera gahinda mwana wa tum to vese hi ghar se bahar rehte ho zyada tar udanga mu rugo ntujye uhaba utaha utinze umare minsi myinshi mu gasozi aur maine to suna hai ke tumne ek aur rakh li hai numvisha ko gufata undi mugore ngo hanze iyo da mama mbese hi bahut pareshan mama mfite stress nyinshi ndi mu kazi kenshi byinshi byanesheje umutwe kiyo war pareshan wimbe amenyo ya ruguru wingora 3 साल की जान पहचान को वाह मगन भाई उसी ना कुमुंजाने उमुगोरे 20 साल के रिश्ते से तीन न्याक तत्तू तो लोग नहीं होंगे मस्त मकुम न्याबिरी परेशान को मजेरी दानिया अनि ही होगी ना गतं के ना स्ट्रेस हो जिरे वो तो मुझे स्ट्रेस वाली बुरुते मुझे मामा हंगा हंस गुटा निन्यूरो तो लोगे तो परेशान नहीं मजेरा ना मुगोरे होंगे सास ये मुरुगो नीरिया निंजे वो हंस में गा हुए जो बुंदी ये वे देखो जरा स्ट्रेस नहीं मुझे अनि ही होगी अब उसे जरा विहाजिश है ये चीज और मेरा क्या रोहित हर संगा नंबर वाला संजय का नुकसान जमा कर से ही है वो तो तेरी बीवी है उरी आनो मुगुरे वावे उसकी जगह मिलनी चाहिए अच्छे नहीं गो उम्मे उम्मगान्या उचित से मुबस मार गावे ये तो करता है वो मामा इविंग इन्हें ना कौन सा कुवचेर हो से निजो नाम ये मुरा ना मुहागी बिचित से जिंदगी भर mugangye bwose kuva nabonitswa njewe naguhaye byose nka mama ukwiye mu buzima bwanje ntacyo wanatse nk'umbyengo sinyiguhereze papa kicate ke mesiye karu kya kya ati data ifite ko nega finance ngiye kugenzura imari no kuyibara ndabikora ab chati ti kime punam se shadi karu tumhe ne ifuje ko nshaka punam ngambere umugore ndabikora pe namorongo yo kubganyu puram ku bacche chahiye the bacche jal namugifuje abana yego koko biraba abana baravuka baba puje ndetse mbyari mbyara akirikare none urambira ngo kese puri zindagi me nge nkanje ku byose nakoze byari byo mwebwe mwifuzaga nka bibahereza nge niki nihaye nkanje ibyishimo byanje biri hehe Biri yapuni kushiyo. Ese kuva nabo kugeza uyu munsi muzima kanje niki nigeze mbona cyanshimishije. Niki nikoreye nkanje nakorera mwebwe n'umugore wanje. Biri kushi is sabse alag hai. None se ibindi byishimo ufite birenze ibindi biri muri inzu umwana wa. Ndatiye guma mama birahari. Muyandi bagabo nyose ufite byishimo biri hanze y'urugo bitari muri inzu umwe mutekereza. Uje siye karnai ni. Ntabwo nifuje kuba umuntu wize comptabilité na finance. मैं आर्किटेक्चर पढ़ना चाहता था नीफू जकोबा मुझे सुई गए जो गो बच्ची फाइनेंस नहीं पेंटिंग करना चाहता था ये सिर्फ लोग मुझे सुकून से शान्या वो बाकी मापूरे आमाज़ुआ का नया तुंगा न्यारो मुफ़ूंडी मुझे शादी नहीं करनी थी दुनिया घूमना नीफू जकोबा टेंबेरा इसी ओर संडू मुस्सरे अरे को बिरांजिरा मुंचिंगी कुंबरागा मुंडियो मगा उमरा न्यू
That's the past, Rohit. But then ye hai ke pani. Argo sukano kana yo ngo bani imfura yawe arongorwe. Mari yashigiye kuba yaba. Mere ghar mein ye sab nahi chalega. Yer gose nago munsi wange nabyemera mwana wange. Nahi choroge to puno ko. Ntabwo umugore wawe punamu uri bumute. Ananiya se pyar karta hu main. Mama nkunda Ananiya, nkunda Ana. Let's now go Navajo Nafite Ananiya Wanji. Is it a pressure? No, 5 hours ago. I'm not going to test this. I'm going to show you. I'm going to show you. I'm sorry. Umwanzuro nafashe ntago nsubira inyuma nafashe namara amashiki bakibe Rohit Rengara sezera mu rugo sezera nyina n'umugore we Rohit Baki sekeneko ham safari he iyi ni episode yako kane twarebaga twa Junior GT w'Imana chimizi mirefu y'u Rwanda barambiye ngo murankunda we Nanje ni ubwo nibyo ndinde wo kubihakana reka mu nkunde ni mu gihe we kutankunda niko kabi basi sori nabwo nze mugenzi ngo uyu mugore arabijyana bi abyerekeza he mwabantu mwe irarangiye nuko igenze yitwa amashu kuri rufe kambere ke rufe today cyababikije kuri rufe today urumva noneho niko kabi Kutarya show no kuyitanga nta kindi muzabazwa mu ijuru nuko muri uyu mwaka nta show mwaduhaye katubahe show rufe today baki sumujangweri episode ya kabiri rihanze already urumva noneho kundi muri uyu mwaka nta kindi muzabazwa kutarya show no kuyimana nta kindi muzabazwa retse cyo cyonyine Fendeke, agiye kubihera show live baki sumujangwe baki sumujangweri reka rufe abahe show bapfuye ninde bituma unahanga hakibaza bapfuye ni bande niba n'abatapfuye ninde bapfuye ninde ninde bapfuye ninde bamurase papa baki sumujangwe yaramaze kumurasa nawe urumva ko byabagendekeye kubitinga biba muhasho yihuse bamukubise ngo bimagana ne basegonda arindwi urumva noneho niko kabi ninde wapfuye ninde ukore subscribe kuri rufe today maze ubundi hashye koko udakora subscribe niko kabi kuko nyine muzabazwa ku munsi w'imperu wari uzi ko uno munsi mu Rwanda abacuruzi barenga 800,000 bamaze kunguka ku kigero cya 80% ni kenshi twibaza ibanga bakoresheje kugira ngo hashye nuko bateye intambwe bagana ikigo cy'amazu rukumbi cyitwa Giti Business Group aho uyu munsi uhere ku mafaranga 50,000 y'amanyarwanda babasha kwamamaza business yawe ukora nawe gana icyo kigo ubundi hashye koko kuko baramamaza si ukubabeshyira mana genda Giti Business Group uratwika yeah! Let's kick a nickel curry.